banyakubahwa ba ministre abahagarariye ingabo babyeyi bavandimwe muri hano rubyiruko bana bacu dukunda mwongeye kwirirwa ndagira ngo banze ntangira babwira mbifuriza nubwo noheli yahise ndagira ngo mbifurize noheli nziza n'umwaka mushya muhire 2015 numva navuga ko ntako bisa kubona turangije uyu mwaka wa 2014 turi mu mahoro tukaba tugiye no gutangira n'undi utaha tumva nabyizera twishimye mbanje gushimira abantu baje kwifatanya natwe uyu munsi wo kuganira kwishimana no guha urukundo abana bacu batuye muri uru rugo rwiza rwatwakiriye ndetse nabaturutse muri famiye mu mararungu aribo twaye tuziranye cyane igihugu cyacu kimaze imyaka 20 kiyubaka kigarura ubuzima n'icyizere mu banyarwanda bose ubu tukaba twishimira ko abari abana mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi ubu ari ababyeyi bizihiye ingo zabo abandi ari urubyiruko rubereye u Rwanda twakomeje kumva amateka y'abamararungu ha gitangaza rero ko bavamo abageni nkabo n'ingo koko abantu bakwiye kujya gushakamo abakobwa batagira uko basa bafite umuco mwiza mwatojwe n'abakunda n'abakuriye nkuko byavuzwe n'abandi mu myaka 10 ishize bamwe mu babyeyi biyemeje gushakisha icumbi abana batagiraga aho bataha mu biruhuko cyane cyane abana b'abakobwa aribo biswe abo muri famiye mu mararungu ibi bikaba byarakozwe kandi bikagerwaho neza kuko mwabyumvise nkuko mwabyumvise nako mu buhamya twahawe nabo tukaba rero twongeye gushimira abantu bose bagize uruhare ngo ibyo bikorwa bishoboke ari abatanze isambu iri hano ari ababagobotse nkuko mwabyise ariko kandi turanashimira ababyeyi hamwe n'abakuru banyu bakomeje kuba hafi bakiyemeza kubaherekeza mu buzima bwa buri munsi rubyiruko bana bacu twashimye ko mushima kandi natwe tunejejwe n'urwego mugezeho cyane cyane uburyo mutekereza kuri ejo heza hari imbere turabashimira namwe kandi kuba mwaradukundiye mukemera uburere mwahawe n'ababegereye n'ubundi mu Kinyarwanda baravuga ngo uburere bwiza bucisha imfura mu mwijima tuzi neza ko hariya mu rugo mwahoze mwabanye neza mufashanya mukundana mufitanye urugwiro kandi n'ubuhamya mwaduhaye mwabitugaragarije abenshi muri mwe mumaze kwiyubaka kandi mufite icyerekezo cyiza cy'ubuzima bwanyu muzi ko mwagiye mwegerwa n'abakuru banyu bababaye hafi bakabakurikirana bakabagira inama bakababera n'ababyeyi turabasaba rero namwe ko ibyo byababera umuco mugakomeza kuba hafi
y'abarumuna banyu ari abari hano cyangwa n'abakiri hanze ya hano baba hafi rero tubasaba si ikindi nuko bagira inama kwegera cyane cyane abagifite intege nke batarabasha kwiyubaka sinareka gushimira umuryango wa AERG ibikorwa byiza ukora harimo kwegerana kwegeranya abanyamuryango bawo dohora dushima uburyo mwubatse imiryango mwita ariyo mwitaza famiye bikaba bibafasha kurerana kubakana no guhanana mwagize igitekerezo kiza cyo kugira uru rugo kuko mwabonaga ko hakira abana benshi bakomeje kutagira aho bataha mu biruhuko mukaba mwariyemeje gushinga icyo mwise $1 campaign yabaye igikorwa twese dushima hano turashimira kandi turashimira kandi nabunganiye leta bakitanga ngo I hostel ibeho nkuko mwabitubwiye ikaba itari icumbi gusa ahubwo ikaba ari isoko ry'ubumenyi n'uburere ry'abahatuye banyamuryango ba AERG uyu ni umusingi mwahawe wo kugira ngo mwiteze imbere no kugira ngo mukomeze mugere ku nshingano mwiyemeje turabasaba rero gukomeza kugira ibitekerezo byagutse no guhora mushyize umutima ku byabateza imbere ndetse no kubaka igihugu cyacu ubu urugendo rwa ngombwa umaze kurugenda urusigaye nirwo rworoshye kandi tunababonamwo n'imbaraga n'ubushobozi bitagereranywa kubona ibyo mushoboye kugeraho n'ibyo mwanyuzemo ndumva nabivuga nkomeje yuko ibyo mugezeho bitagereranywa kubana batuye hano namwe nubwo uru rugo ari rushya ariko ubu buzima si bushya nkuko mwabyivugiye gari busanzwe no muri famiye mu mararungu tukaba twabasaba yuko bamwe mubahabaye gukomeza kubisangiza ndetse abatuye aha bazagire uruhare mu kumenyereza abandi maze muzakomereze hamwe inzira nziza yo kubana kivandimwe nkuko byabaranze uburyo abantu bakuru babafashije kandi bakaba hafi ni nako bizakomeza turabibizeza kugenda kuri mwebwe muba hano kuko inshingano twarayihaye turacyayifite rubyiruko bana bacu akenshi iyo duhuye namwe tunezezwa no kubagira inama kuko umubyeyi wese aba yifuza ko abana be bazakura bakavamo abantu bazima bafite ubwenge umuco n'imyitwarire myiza niyo mpamvu tubasaba ngo mujye mudutega amatwi mwumve ibyo tubabwira kuko tuba twabitekerejeho twahanyuze mbere yanyu mwatwizera rero ku mpanuro tubaha igihugu cyacu kiyemeje guteza imbere urubyiruko kuko ari rwo mbaraga n'ubukungu bwacu abenshi muri twe ntabwo twabonye amahirwe yo kugira igihugu kidukunda tukiri bato ayo ni amateka yacu nk'abanyarwanda amateka tudashobora gusiba ariko kandi duhora duharanira ko ahinduka rubyiruko bana bacu mwabuze ababyeyi ariko ntabwo mwabuze igihugu kuko twiyemeje ku Rwanda utazongera gupfa ukundi kandi u Rwanda ruzirinda ko abarwo bongera gutonekara
niyo mpamvu tukabasaba rero ko mwebwe mukoresha neza uburyo mufite kandi ibyo tubasaba ntabwo ari byinshi nta nubwo bigoye kuko twe ibyo tubifuriza ni byiza gusa bana bacu rero bato beza bacu igihugu cyacu cyahisemo kuduha agaciro natwe rero tugomba kumenya guhitamo neza nigeze kubivugaho ko aho mugeze ari heza ubu twavuga ko ibibazo byinshi mumaze kubirenga ariko nagira ngo mbibutse ko mugomba kubaho kabiri muriho ku bwanyu ndetse no ku bw'abanyu mwabuze niyo mpamvu mugomba gukora cyane mugahorana ishyaka kugira ngo mubigereho turabagira inama ngo mushyire imbere kugendera ku ndangagaciro zibubaka mugire imyitwarire myiza mugire abantu mufataho nk'urugero mumenye kandi kugisha inama kuko ibyo munyuramo mu buzima harababinyuzemo bivuze abenshi muri mwe murimo murarangiza amashuri na za kaminuza turabasaba rero kwiga mushyizeho umwete mwige mwitegure guhangana n'isoko ry'umurimo gutinyuka hanze ariko cyane cyane mukomeze no gufashanya nk'uko bisanzwe bibaranga abarangije amashuri n'abari mu mirimo namwe muharanire gukora neza mukunda ibyo murimo kandi muhore mushaka kubiteza imbere ikindi tubasaba nukubera barumuna banyu urugero rwiza kandi mugakomeza kubaherekeza mu ntambwe z'ubuzima bwabo mukabera ba mentors nagira ngo rero soze mu izina ry'ababyeyi bari hano n'abakuru banyu turi kumwe gukomeza kubana hafi kugira ngo mukomeze kwiteza imbere mugire indangagaciro maze tujye twishimira ko twabafashije kugera heza ntarasoza hari ibyo ngira ngo mwigeze kuvugaho mukeneye hano ndumva ntabwo navuga ibyo twe tuzashobora mu bushobozi bwacu ari mu izina ry'umuryango wanjye n'uwa Fondation Imbuto nabandi n'inshuti tuzagerageza turebe nkuko bimwe twagiye tubikora kubafasha muri mwifuza mwavuze ibintu bya internship muvuga ko mwifuza kugira za mudasobwa ngira ngo hari n'ibindi mwagiye muvuga bya public speaking harimo bimwe muri mu mbuto dukora ngira ngo dushobora kuzabegera kugira ngo tubibafashemo nkaba numva nanjye nakongera kuri yanka ngo twongeye tugabire tubongerere mubone ayo mukamira abakiri batoya nzavuga umubare w'izo tuzashyira muri rwa rwiri nongere rero kubifuriza umwaka mwiza wa 2015 uzatubera umwaka w'amahoro umwaka w'umunezero umwaka w'iterambere umwaka wo gutsinda muri byose Imana izaturindira ubuzima murakoze mukomeze kugira ibihe byiza murakoze Pastor Lady